Amezi 3 bwa bugari bwo twabubuze. So mana, turabahute. Mwiriwe kwa Nyirarutarira. Muri aho? Sikuri kwitonganya ni iki? Ibibazo byanyishe. Byakugendekeye. Tube wicaye. Dore agatebe tuvuna akagongo. Iminsi myinshi. Nuko. Bene abana simumeranye. Inzara yaratwishe. Kandi si byo washakaga ko umugabo wawe bamufunga. Reka uriya mugabo wawe. Umugabo wanje bamaye. Umugabo wawe. Turashize none. Nta kuntu umugabo yahaha ubugari gusa. Umbwire ngo ni umugabo. Nabwo narabubuze wa mubyeyi. Urabubuze. Ariko humura buhumura. Papa nyenyaho ntabwo uzi. Humura humura, hari buriya hari ukuntu Kumpumuriza si inzara Hari ukuntu inyishe. cyaturabigenza. Turashize none. Tugire. Akiraje kuvoma. Iruka. Mbwira aje Wihute. kuvoma. Dupfe guteka agasosi. Naho ngwino tube turaganira uko tuzaza turabigenza. None si Ibibazo nta kazi byanyishe. ufite ubu ngubu? Nta kazi. Ntako, abana ni ukuri hano buri kanya mama inzara iratwishe akabura icyo nabaha. Ntabwo nabikubwira ngo Ya mugore w'igisumizi kuri abo yakunaniye utaritondaga pe, wimubeshe. Sinzabe nkawe, ariko ahoraga arambwira ngo uwo muhahire za Mama mayoneze. Nyinya, mama Nyinya. Mama Nyinya, uko umureba kuriya yarananiye. Turashize none. Rero se hari igihe mutazijyaga? Oya. Murazijyaga ma. Buriya sinkuraga kaza ngahaha. Uriya mugore wanjye ni indashima, ntabwo ashimaga habe na gato. Nje uwampa buno n'ubugari ndi kubusenga. Buriya ndi Ariko gusenga Imana umugabo wawe. Hari ukuntu buriya turamutse twumvikanye, mfite amafaranga ahangaha. Yaye nubwo nagura n'agafu k'igikoma wa mubyeyi. Abana bawe urebe ko wabondora. Oh, urakoze urakoze. Urakabyara. Ariko hari ibyo nari nshaka ngo tuganire, tuganireho twihereye. Mwana we. Umva. Umva ubu urangaye, ntacyo Indaya mbaya. Abana aragiye. Umugabo ni nkawe. Mwiriwe, mwiriwe, muraho, muraho. Ko hahindutse na. Turashize none. Ariko wa muntu uri kumva ni bana waka wanjye mushakaga wi mushakaga wi shawa mushakaga wi ahubwo madamu nawe naguranye. Turashize none. Mbabarira mugabo mwiza. Mvuye muri gereza, reba ukuntu umutsatsi gwaranciranye, reba amaze kunanuka, reba n'imbaraga zavanje. Ndagusobanurira, ndagusobanurira Bwiza! Tujye mu nzu turabivuga. Yushoy manye. Ndagusobanurira, mbabarira. I don't want peace. Buriya bagifunguriye iki koko? Mana we, umugore wanjye cyo ndamubwira ko ikoti narisizehe koko. Buriya bizanga ibintu byo kuza gusambana n'abagore b'abandi, bizanga. Ariko reka ngende. Garuka aha. Ndakomeza. Amakuru? Wahishije ko mfite inzara. Wahishije? Ewe, inzara iranyishe madamu, uri kuziragira vuba mu ntuyi. Ikoti isajya wambaye warisize he? Ikoti wemba. Kwa mugabo wamaze kunanira. Kunanira gute se kandi Mana yanjye? Kunanira pe. None se ubu wagiye wambaye ikoti, sibyo? Ikoti si wanyambitse ikoti? Nta koti nakwambitse, sinjyana nagufungiye n'ifunguro Ubwo rwose. kwibaza iby'ejo, ejo nari nagiye mu misa niho wanyambitse ikoti, uyu munsi nta Ako se wa mugabo wanyambitse. we, Ibyo n'ibyo. ubwije ni ukuri nakubwiye. Natetse pe, guteka natetse. Shaka ibyo rero. Mbwije ni ukuri, ubu ugiye mu biki? Iki si kandi Mana? Hmm? Iki si kandi Reba. Mana? Nsigaye ndate n'ubu munsi nubwo uri kumbaza ibyo sinzi nimba nabiki. Mfite inzara, ndi kukubaza ibyo ndashobora. Nyine ikoti warishize hehe? Nta ntumbaza ibyo, ariko ubundi madamu hari akantu. Oya, winyibagiza. Umva nyine Mbwira, ikoti nkubwire. warishize hehe? Njyewe nyuze hariya ku isoko. Mbonye hari ibinyomoro byiza, nshaka kugira ngo uje guhaha ibinyomoro by'abo bana batazongera Ntacyo kurwara ndajyayo, ariko bwaki. ariko usigare ugutekereza Dore ko washize iryo kote. Nta kibazo, ndabatekereza. Usigare Ndatekereza. uko watekereza karengera. Kugira nshaka ko nta mwana wanjye uzongera kurwara bwaki. Njyewe ndi umugabo wishoboye. Turabizi urishoboye, mugabo we. Tugenda umpa ibiryo. I don't want peace. I want problems always. God have mercy upon us. I'm telling you. Look at my face. Like I could have killed a lot of people. Nasanganye n'umugore wanjye. Dore ririya kote jye nafashe ni ikimenyetso, nimufata kangomeze mucyaze, mucyaze koko kugeza aho gurabera umutuku, ku buryo nimukeba izosi ndarikura, ndarikataka. Ndebe neza, ndarikuraho, ndarikuraho, ndarikuraho. Nubwo bampamagaye ariko nta kibazo, nta nkupe, nta n'ikintu kijye cyerekana ndamutema. Ariko aze mu kanjye mu isantere igihe ndavirayo ndamubona, ndabizi nacyo gikundaga gusinda. Ndaza kumutema izosi ndarikuraho. N'ubundi menyeye impungure narazihaze, dore ko bari barangize na komanda bagereza mu mfungwa, narimenyeye rwose. Kanigire mu nzu nyine tu, kanigendere, hyari nigendere. Agatabura kanjye ni neza, ariko da kanigendere.